Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu nibwo inkuru yitabwa muri yombi rya Kabuga Felician umaze imyaka myinshi ashakishwa ngo aryoze uruhare ashinjwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 yamenyekanye. Felician Kabuga w'imyaka 84 afatwa nk'uwabaye umuterankunga ukomeye wa Jenoside aho mu gushyinga 1993 icyo gihe sosiyete ya Kabuga yinjije mu gihugu toni 25 z'imihoro ivuye mu Bushinwa. Nyuma muri Werurwe rw'i 1994 agura indi mihoro 50,000. Bamwe mu bacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 bagaragaje ko banejejwe cyane n'itabwa muri yombi rya Kabuga Felician wagize uruhare rukomeye muri Jenoside yahitanye Abanyarwanda benshi. Aba bagaragaje ko ari igikorwa gikomeye ndetse bigaragaza yuko ubutabera bashakaga kuva kera butangiye kugenda bugaragara. Icya mbere nuko atari nibyo kwishimirwa kuba umuntu nk'uyu nguyu yateguye agakora Jenoside akabafashwe muri iki gihe ni turi no muri ya minsi yacu muri ya minsi twibuka ku nshuro ya 2026 Jenoside yakorewe Abatutsi nicyo kwishimirwa mbere na mbere tukabyishimira nubwo turi muri ka gahinda nubwo turi muri wa mubabaro ariko tukabyishimira gufata umuntu nk'uyu nka Kabuga bivuze ikintu gikomeye bivuze ko bwa butabera noneho twaba tugize amahirwe bwa butangiye kugenda bwigaragaza icyo ni kimwe icya kabiri ni ukuvuga ngo bwa butabera tubonye noneho ku Bufaransa ese noneho ko dufashe ko badufatiye Kabuga Kabuga wahigwaga n'isi n'amahanga dufiteho na Padiri Wenceslas Munyeshyaka usoma misa nawe arahari tukavuga ngo uyu munsi ni igikorwa cyaba kibaye cyiza kuri leta y'Abafaransa kudufatira umuntu nka Kabuga ni igikorwa cyiza mu by'ukuri kuba Kabuga Felician yafashwe ni ibyishimo kwacitse ku icumu ngira ngo murabizi yuko Kabuga Felician ari we waguze imipanga yatemye Abatutsi mu Rwanda hose aya mafaranga yo kugura iyo mipanga yari kuyagura ikindi kintu cyangwa se akamuteza imbere se agateza imbere umuryango we ariko kubera urwango yangaga Abatutsi yemeye afatanyije na leta y'u Rwanda yemeye kugura iyo mipanga ngo iteme Abatutsi ntabwo yaguze imipanga gusa yana ngira ngo urabizi ko ari we muntu wari ufite uruhare runini mu ishingwa rya radio RTLM bikaba rero ari ibyishimo ku bacitse ku icumu muri rusange n'ibyishimo ku muntu wese umuntu wese udafite ingengabitekerezo umuntu wese ukunda ubutabera kugira ngo umuntu aze imbere y'urukiko acibwe urubanza hanyuma ahanwe rero kuri twebwe rero bikaba ari ibyishimo ariko twumvise ko yafatiwe mu Bufaransa n'amakuru akaba avuga yuko bazamujyanira he mu rukiko mpuzamahanga rw'irahe byakabaye byiza rero aje akaza kuburanira imbere yabo yahemukiye ndumva leta y'u Rwanda nk'uko ihora ishishikajwe no kugira ngo ubutabera bushyirwe mu bikorwa numva yuko rwose nayo yagashyizemo uruhare rwayo igashyiramo ingufu kugira ngo umuntu igasaba Kabuga kaza kuburanira imbere yawe yahemukiye Dr. Bizimana Jean Damascene umuyobozi wa komisiyo y'igihugu ishinzwe kurwanya Jenoside CNLG avuga ko bishimira itabwa muri yombi rya Kabuga Felician akavuga ko nka CNLG bifuza ko yakazanywe kuburanishirizwa mu Rwanda ariko ubutabera mpuzamahanga aribwo bufite amahirwe menshi yo kuzamuburanisha kuko ari nabwo bwatanze impapuro zimuta muri yombi twabyakiriye neza ni intambwe ubutabera buteye mpuzamahanga Kabuga yari amaze kiriya gihe cyose ashakishwa rimwe hakaba n'igihe kigera inzego zimukurikira zamenya aho ari ariko nawe kubera ubushobozi afite akamenya amakuru ko agiye gufatwa akabanyuze mu zindi nzira aragiye bimaze imyaka yose bigenda gutyo kuba rero iherezo inzego z'ubutabera mpuzamahanga zashoboye kumushyikira zikamufata bakagenzura bagasanga niwe biradushimishije cyane cyane ko binabaye tukiri mu gihe cyo kwibuka cy'iminsi ijana twibuka ku nshuro ya 2026 Jenoside yakorewe Abatutsi birereka abacitse ku icumu ko hari imbaraga zishyirwa mu gushakisha abicanyi biranereka kandi abajenosideri nabo
aho bagikomeje kubundabunda hirya no hino ku isi ko icyaha bakoze ari icyaha gikomeye. Jenoside ni icyaha mpuzamahanga, uko amahanga azakomeza gukora ibishoboka afatanyije igihugu cyacu gifatanye n'amahanga gukomeza kubashaka kugira ngo babazwe ibyaha bakoze nibibahama babihanirwe hakurikijwe ibyemezo by'inkiko. Amategeko uko ateye ni uko Kabuga ashakishwa n'ubutabera mpuzamahanga, kandi ubutabera mpuzamahanga iyo bushakisha umuntu nibwo bugira umwihariko wo guhabwa uwo muntu ushaka kugira ngo mucire urubanza. Aramutse aje mu Rwanda ubundi nibyo byiza, kuko niho yakoreye icyaha, n'abanyarwanda yakoreye icyaha ubwo yakoreye ubwicanyi, byaba aribyo byiza. Ariko rero turemera icyo amategeko ateganya, kuko nk'uko maze kubisobanura urukiko mpuzamahanga nirwo rufite umwihariko wo gucira urubanza Kabuga, kuko arirwo rwakoze na dosiye ye. Kabuga yari mu bantu batatu bashinjwa uruhare muri Jenoside ku rwego rwa Ruharwa. Byemeje ko umunsi bafashwe bazaburanishwa na IRMCT, abandi ni Bizimungu Augustin wari minisitiri w'ingabo muri leta yateguye ikanashyira mu bikorwa Jenoside, na Miranya Prote wari umuyobozi w'umutwaro ushinzwe kurinda perezida n'abandi bayobozi bakuru b'igihugu. Abandi batanu baramutse bafashwe bakoherezwa mu Rwanda barimo Kayishema Fulgence, Munyarugarama Feneyasi, Ndimbata Loise, Yandikayo Charles na Sikubwabo Charles.